Reka mbakire ndetse n'abahereza ikaze kuri YouTube channel Samjo Official. Iyi ni inkuru duteguye ariko itari inkuru y'imyidagaduro, itari inkuru ishimishije. Ni inkuru ibabaje ku muryango wa nyakwigendera, ku nshuti ziwe no ku bantu bose bari bamuzi. Aka kanya rero tugiye kubasomera uru rwandiko nyakwigendera yasize yanditse. Uyu mukobwa rero yitwa Keira, akaba avuka mu karere ka Huye, ni mu ntara y'Amajyepfo mu gihugu cy'u Rwanda. Mu busanzwe ibintu yakora yacuruzaga ariko akorera bosi. Mbese urabyumva, ntabwo yicururizaga, yikoreraga, ni umuntu yakorera. Wakwibaza uti byagenze bite kugira ngo bigere ku rwego afata umwanzuro wo kwiyahura, cyangwa se ni ibihe bibazo yaba yari afitanye na shebuja kugira ngo afate umwanzuro wo kwiyahura? Ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo ku mugoroba, arimo gusoza akazi nimugoroba, nibwo shebuja yafashe amafaranga agera muri miliyoni 3 n'igice arayamuhereza ngo ajye kuyaverisa kuri konte ye ya banki. Nk'uko tubikesha shebuja cyangwa se umukoresha w'uwo mukobwa, avuga ko we amafaranga atigeze ayabona kuri banki, atigeze abona mesaje y'uko amafaranga yabikijwe kuri banki ye. Ariko nubwo bimeze gutyo, urumva ntabwo turasobanukirwa byagenze bite. Niyo mpamvu rero tugiye gusoma iyi baruwa uyu mukobwa yandikiye ababyeyi biwe mbere y'uko yiyahura. Umukobwa yagize ati: ku babyeyi banjye nkunda, mbabajwe cyane no kubandikira mbasaba imbabazi ku bw'iyi baruwa ndi kubandikira. Ndabizi simbasiganye ibyishimo cyangwa se amahoro, gusa nta yandi mahitamo nari mfite. Kuri uyu munsi ku mugoroba nibwo bosi yambaye amafaranga arenga miliyoni 3 ngo njye kuyabitsa kuri konte ye. Ngisohoka ku kazi nateze moto nerekera kuri banki, ariko ngeze kuri banki nashakishije amafaranga nari mfite mu gakapu ndayabura. Tekereza ko nta handi hantu ndi bukura ayo mafaranga. Tekereza ko nta bushobozi mfite bwo kwishyura aya mafaranga. Yewe sinigeze nanabwira bosi ko aya mafaranga nayabuze, ko numvaga atari bubyumve cyangwa se ndibusige izina ryanyu ririho icyasha cy'uko nariye amafaranga. Mumbabarire babyeyi banjye, ndabizi tuzongera tubonane mu bundi buzima. Ndabakunda cyane. Ni Keira, umwana wanyu. Ngira ngo namwe murabyiyumvira. Reka nta yandi magambo menshi tuvuze, twifurize nyakwigendera kuruhukira mu mahoro. Umuryango we ukomeze kwihangana.